wigeze wibaza inzoka zo munda yawe zijya iyo umaze gupfa isi yazo ibirimbutse twebwe ibidutunga biva mu bimera ndetse no kunyamaswa ibitunga ibinyabuzima byo mu mubiri wacu byo biva mu mubiri wacu ndetse no mu byo twariye hari ibyo bajya bavuga by'ikirondwe cyumiye ku ruhu rw'inka kandi inka yarariwe kera iki kirondwe kimenye ko inka yariwe cyava kuri urwo ruhu kikajya gushaka indi nka cyangwa se undi muntu cyangwa indi nyamaswa kijyaho ibi nibyo tugiye kuvuga uyu munsi tugiye kuvuga kuri tumwe mu dusimba cyangwa se ibindi binyabuzima bibaho ari uko biri mu mubiri cyangwa se ku mubiri w'ibindi binyabuzima by'umwihariko turavuga ku buryo tumwe mu dusimba tuba mu zindi nyamaswa dukoresha kugira ngo twororoke ni gute inzoka ibyarira mu mara yanjye ikarerera abana bayo bagakura nabo bakazahabyarira nitwa Ismail Mwanafunzi mugiye kubona uburyo tumwe mu tunyabuzima tuba mu bindi binyabuzima dukoresha amayeri rimwe na rimwe tukemera guhara amagara yatwo kugira ngo twinjire mu mubiri w'ikinyabuzima dushaka kujya guturamo hari udukoko cyangwa se udusimba tujya mu mubiri w'inyamaswa runaka tukazitegeka gukora ibintu runaka bifasha ku gakoko kayirimo kugera aho gashaka kujya ni nk'uko agakoko kaba mu mazi kakwinjira mu mubiri wawe kagahindura imikorere y'umubiri wawe yose kakagusunikira kujya kwiroha mu mazi kugira ngo kabone uko kagera muri ayo mazi utu tunyabuzima cyangwa se udukoko dufite ubushobozi bwo kugenzura imibereho y'inyamaswa ducumbikamo twitwa parasite manipulateur tumwe muri utu dukoko cyangwa se udusimba tubari na duto cyane ku buryo tutaboneshwa ijisho dushobora kujya mu mubiri w'inyamaswa tukagenda tukayinjira mu bwonko tukayitegeka kwishyira indi nyamaswa kugira ngo iyirye kugira ngo utwo dusimba dushobore kugera mu nda y'iyo nyamaswa dushaka kwinjiramo niba ubusanzwe tuba mu nda y'intare tukajya mu bwonko bw'umuntu tukamusunikira kujya kwishyira intare ngo imurye kugira ngo dushobore kujya mu nda y'intare niba gashaka kwinjira mu nda y'injangwe kandi kakaba ntaho kahurira n'injangwe kajya mu mbeba kagategeka imbeba kwishyira injangwe injangwe ikarya iyo mbeba ubwo kakaba kageze mu nda y'injangwe aho gashaka kororokera reka tuvuge kuri utu dukoko cyangwa se utu dusimba hari umwanditsi witwa Nathalie Franceschi ibingibi yabyanditseho igitabo cyose akita étude des variations dans la manipulation comportementale parasitaire ge mu nda z'ibinyabuzima byinshi birimo n'abantu ushobora gutangazwa n'umubare w'ibindi binyabuzima birimo byituriye aho ngaho mu nda y'intama zikunda kurisha hafi y'ibishanga by'umwihariko mu myijima y'izo ntama hakunze kuba mutunyorogoto twitwa duve du foie ni akanyorogoto kaba kameze nk'akayoka gato cyane nubwo gakunze kuba mu nda z'intama ariko kibasira n'izindi nyamaswa zose zuza mu bya siyanse aka kanyarogoto bakita fasciola hepatica wakwandika ibitabo bitabarika ku buzima n'imibereho y'aka kanyarogoto uburyo kabaho uburyo kororoka n'uburyo gakoresha amayeri atuma ibinyabuzima kinjiyemo byose bikora ibyo gashaka kugira ngo kabeho bihita bitangira kukaberaho reka tuvuge ku rugendo rw'aka kanyarogoto mu binyabuzima twebwe abantu kugira ngo twororoke bidusaba inzira ndende zirimo kureshya uwo tuzabyarana binyuze muri za restaurant mu mibavu muri za buji mu ngendo mu mijyi itandukanye mu mahoteli no mu gukora ubukwe ndetse n'ibindi byinshi uyu munyorogoto dore uko ubigenza iyo uri mu nda y'intama by'umwihariko mu mwijima utungwa n'amaraso y'iyo ntama aha niho hantu honyine uba ushobora kubona ibiwutunga uteramo amagi gusa aya magi ntabwo abashobora kuzavamo abana igihe kiri aha ngaha mu nda y'intama abagomba kubanza gusohoka hanze dore inzira uyu munyorogoto rero uba ugomba kunyuramo kugira ngo usohore aya magi yawo mu nda y'intama kugira ngo ajye hanze yiturage avemo abana bawo uyu munyorogoto ukora ku buryo aya magi yawo asohokera mu mahurunguru y'intama iyo akimara gusohoka ageze hanze ako kanya ahita yituraga akavamo utundi tunyorogoto twinshi cyane gusa ntabwo tuba dushobora kubaho igihe turi hano hanze tutari mu nda y'intama cyangwa se indi nyamaswa yuza tuba tugomba gushaka uko twakwinjira mu nda y'intama gute rero intama irya ibyatsi ntabwo irya iminyorogoto utu twana tw'iminyorogoto rero nitwo tuba dufite akazi gakomeye ko gushaka uburyo twagera mu nda y'iyi ntama kugira ngo tuhagere dushaka ikinyamujongorerwa tukakinjiramo
iyo tubashije kwinjira muri iki kinyamujongorerwa twese turabizi intama ntabwo irya ibinyamujongorerwa gusa urugendo rwatwo ruba rugikomeje iyo tubashije kwinjira mu kinyamujongorerwa dukora ku buryo dusohokera mu rurenda ikinyamujongorerwa kigenda gisigaho kinyuze hose gusa ahangaha ntabwo dusohoka mu rurenda rw'ikinyamujongorerwa mu gihe kibonetse cyose dusohoka mu gihe cy'imvura gusa igihe hakonje ahangaha nabwo iyi minyorogoto ibitaragera no muri kimwe cya kabiri cy'urugendo rwerekeza mu mwijima w'intama aho ibigomba gutura utu tunyorogoto tuguma muri rwa rurenda rw'ikinyamujongorerwa aho cyarusize tudategereje intama ngo izaturye kubera ko intama ntabwo iryo rurenda rw'ikinyamujongorerwa tuba dutegereje urutozi kubera ko intozi arizo zikunda kurya uru rurenda rw'ibinyamujongorerwa iyo haje urutozi rukarya rwa rurenda igihe rurimo kurya urwo rurenda twatunyorogoto duto turi muri urwo rurenda twihutira gupfumura utwenge duto cyane ku maguru ya rwa rutozi tukarwinjiramo buri kanyorogoto kose kinjiye kakagera mu mubiri wa rwa rutozi gahita kohereza amatemba buzi afatira cyane nka kore aza komora igikomere twateje mu maguru ya rwa rutozi akanahapfuka neza ku buryo umwenge usibama tuba tugira ngo urwo rutozi rudapfa tuba turukeneye kugira ngo rubeho utu tunyorogoto rero duhita dutangira kwibera mu mubiri y'urwo rutozi mwibuke tuba turi mu rugendo rugana mu nda y'intama twese turabizi ko intama zitarya intozi ahangaha rero haba hari ihurizo rikomeye ry'uburyo utu tunyorogoto tuzava mu nda y'urutozi tukagera mu nda y'intama icya mbere intama zikunda kujya kurisha bwakeye kandi zirisha ibyatsi byo hejuru mu gihe intozi ziba ziri hasi mu byatsi ahagana ku butaka iki minyorogoto ikora iri mu nda y'urutozi ni ukwigabanyamo amatsinda imbere muri rwa rutozi ibi ikunda kubikora mu masaha y'ijoro hari akanyorogoto kamwe cyangwa se akaduve kamwe kabanza kuzamuka kakajya mu mutwe mu bwonko bw'urutozi iyindi yose isigaye ikigabanya mu bindi bice by'umubiri w'urutozi nko mu gituza no mu maguru wa munyorogoto wagiye mu bwonko uba witanzeho igitambo kugira ngo bagenzi bawo bashobore kugera mu gihugu cy'isezerano ariho mu mwijima w'intama uyu wagiye mu bwonko iyo ukihagera uhita uvubura amatemba buzi atuma uru rutozi rumera nk'urutaye umutwe rumera nk'urutaye umutwe kubera ko ruhita rutangira kugendera ku mabwiriza y'iyo minyorogoto irurimo ayo matemba buzi aruvubuwe mu bwonko arutegeka kuva mu kiguri cy'izindi ntozi rwagati mu ijoro rukagenda rumeze nk'ururimo kurota mu gihe ubundi ntozi zigendera hasi ku butaka mu byatsi urunguru rwo kubera amatemba buzi rwavubuwe mu bwonko na wa munyorogoto ruragenda rukajya ku cyatsi hejuru mu bushorishori bwacyo rurahaguma ntiruhave bwacya intama ntizize kurisha rugasubira mu zindi ntozi nanone ijoro ryagera rukaza kongera gusohoka muri ngenzi zarwo rukajya kwishinga ku cyatsi hejuru imvura yagwa izuba ryava hakonja hashyuha rurahaguma ruhitamo kujya ku byatsi bisanzwe biryohera intama rubikora kugeza igihe byanze bikunze intama izaza ikaruhekenya mu byatsi ikabitapfuna nyine ikabimira maze twatunyorogoto tukaba tugeze mu nda y'intama aho twororokera natwo tukazahatera amagi azatangira urugendo nk'uru nguru nanone ni urugendo rurerure kuva mu nda y'intama utwo tunyorogoto tukira amagi tukagera ku isi tukituraga tukavamo utunyorogoto tujya mu kinyamujongorerwa tukavamo twerekeza mu nda y'urutozi tukahava tujya mu byatsi bizaribwa n'intama nanone utu tunyorogoto nitwo bita duve manipulateur iyi myitwarire y'iyi minyorogoto n'uburyo ibasha kugenzura imibereho y'utundi dusimba nk'intozi yatumye abashakashatsi bavumbuye ibi ngibi aribo Thomas Frederick na Liberzate Frederick bibaza ibibazo byinshi kuri iyi minyorogoto n'utundi dusimba cyangwa se udukoko tubaho ari uko turi mu mibiri cyangwa se ku mibiri y'ibindi binyabuzima hano bibajije ibibazo nka n'ubuhe bushobozi iyi minyorogoto ifite bwo kujya mu bwonko bw'urutozi ikarutegeka gukora ibyo ishaka binatandukanye n'uko urwo rutozi rusanzwe rubaho muri ya minyorogoto ibiri mu rutozi mwibuke ko umwe muri yo uba wagiye ukajya mu bwonko y'urwo rutozi ukarusunikira gukora ibyo iyi minyorogoto ishaka
iyo uru rutozi rukimara kuribwa n'intama wa munyorogoto warugiye mu mutwe nawe hitupfa niyo mpamvu navugaga ko witanga igitambo wemera gupfa kugira ngo indi minyorogoto migenzi yawo isigaye yose igere mu mwijima w'intama muri uru rugendo umunyorogoto umushobora kuubona ukiri igi uri mu nda y'intama ejo ukawusanga ku isi wamaze kuba umunyorogoto nyine ejo bundi ukawusanga mu nda y'ikinyamujongorerwa ejo bundi buriya ukawusanga mu nda y'urutozi inyamaswa eshatu zitagiraho zihurira mu busanzwe ariko umunyorogoto witwa duve du foie urazizenguruka ukazihuza hari akandi gakoko ko kugira ngo kabeho kayobye ubwenge imbeba kakabereza kuribwa n'injangwe uyu munsi injangwe ni imwe mu nyamaswa zibana n'abantu kandi zikabaherekeza ziri ahantu hose ku isi umubano n'ubushuti bw'abantu n'injangwe bimaze nibura imyaka 1900 muri iki gihe yari inyamaswa yo mu ishyamba yahigaga inkegesi inkegesi ni turiya tunyamaswa dukegeta ibintu turimo imbeba n'utundi nkazo gusa korora injangwe biherekezwa n'icyago gishobora kwibasira ubuzima buri injangwe iba yifite magakoko kitwa toxoplasme Robert Sapolsky n'umwarimu wigisha iby'ibinyabuzima muri kaminuza ya Stanford Près de la moitié de la population mondiale. Hafi kimwe cya kabiri cy'abatuye isi bose bafite ako gakoko. Ni kamwe mu dukoko turi ahantu henshi ku isi. Toxoplasme ni kamwe mu dukoko tuba dukeneye kwinjira mu mare munini w'ibinyabuzima kugira ngo gashobore kororoka. Kororokera mu mara y'injangwe kagasohokera mu byo yitumye. Ibyo yitumye hari ubwo biribwa n'inyamaswa y'inkegesi. Izo nkegesi zikaribwa n'injangwe maze ka gakoko kakaba gasubiye mu mara y'injangwe kakaba kujuje urugendo rwa Toxoplasme igeze mu nyamaswa iyo ariyo yose by'umwihariko imbeba ntabwo iguma mu mara yayo gusa ahubwo ihita yigira mu bwonko bwayo iyo yagiye mu mbeba ikagira mu bwonko bwayo ihita ihindura imyitwarire yayo Toxoplasme iri mu mutwe w'imbeba ikora ku buryo iyo mbeba itongera kugira ubwoba bw'injangwe yikura mu bwoba bwose bw'injangwe Hari abashakashatsi babikoze bashaka inkari z'urukwavu bazishyira mu kintu bafata n'izinjangwe bazishyira mu kindi kintu maze bazanye imbeba ifite toxoplasme mu mutwe imbeba yihitiramo inkari z'injangwe ikagishaka no kuzinywa imbeba isanzwe ubundi yakwihitiramo kugumira uruhande rw'inkari z'urukwavu nta na rimwe wakumva unyuzwe n'ikintu cyari cyo cyose cyaturutse ku mwanzi wawe nk'aho ibingibi bidahagije toxoplasme igeze mu bwonko bw'imbeba iyitegeka kumva ishaka guhuza ibitsina n'injangwe imbeba ihita itakaza ubushake bwose bwo guhuza ibitsina n'izindi mbeba ahubwo yo ikumva irishakira injangwe mu nyamaswa zose zibaho ikumva irashaka kubiri kumwe n'injangwe hafi aho ngaho imbeba yafashwe n'aka gakoko ka toxoplasme ijya kwihigira injangwe ishaka ko bihuza ibitsina birumvikana ibifite agakoko mu bwonko bwayo kayisunikira gukora ibingibi aka gakoko kayikuramo ubwoba bwose bw'umwanzi wayo ukomeye kurusha abandi ariko ntabwo kayikuramo ubwoba bw'urumuri cyangwa se ubwoba bw'ahantu hagari hafunguye cyangwa se ubwoba bw'abantu iyibonye umuntu iriruka ariko iyibonye injangwe ijya kwisanganira gusa igize amahirwe yo guhura n'injangwe amahirwe yayo kenshi arangirira mu kurebana nayo gusa ntabwira amahirwe yo guhuza ibitsina nayo kubera ko injangwe yitigirya agakoko kakaba kageze mu njangwe abantu boroye injangwe nabo abeshi baba bafite mu mibiri yabo aka gakoko ka toxoplasme ariko buri gihe ntabwo bagaragaza ibimenyetso byako ni ibisanzwe kubera ko buri gihe iyo uri umworozi unatangira kubana n'indwara z'amatungo woroye hari ubundi bwoko bw'umunyorogoto uri mu muryango bita nematomorphe ni iminyorogoto irimo amoko 300 ku isi yose uwo tugiye kuvugaho uba ari umunyorogoto muremure cyane kandi unyunyutse cyane ufite umubyimba upima hagati ya milimetero 0.5 na 2.5 mu burebure ho ushobora gupima santimetero 70 uyu wo utegeka ibihore kwiyahura mu mazi kugira ngo ubone uko ugera mu mazi uzabona aho ubyarira abana bawo uyu munyorogoto banawita Paragordius trikispitadus reka tuvugeho nk'indi minyorogoto yose uyu nawo uba munsi y'ibiti cyangwa se ahandi hantu hakonje ubwoko bw'umunyorogoto iyo umaze gukura uba ugomba kubyara abana kandi benshi kandi abana bawo baba bagomba kuvukira mu mazi ni ukuvuga mu bishanga cyangwa se ahandi hantu hahora haretse amazi aha rero niho iyi minyorogoto ihurira ikabyarana
iyo umunyorogoto uri ahantu mu gisambu cyangwa se mu ishyamba kugira ngo uzagere mu gishanga cyangwa se mu mazi witambika igihore kikawurya. Igihore ni twa dusimba tuguruka tukanataruka tumeze nk'isenene. Iyo igihore kiwuriye ukagera mu nda yacyo, uyu munyorogoto ni uhita utangira kugenzura imyitwarire yacyo n'imibereho yacyo yose, ukagitegeka ibyo ushaka byose, ukagitegeka aho ushaka kujya n'ibindi byose ushaka. Igihore ntabwo kiba mu mazi ndetse nta nubwo kizi koga, nyamara iyo kimaze kuri uyu munyorogoto wa Paragordius tricuspidus gihita kiboneza kikayoboka inzira yerekeza mu mazi mu gishanga kikayirohamo, ubundi kigatangira kurwana no gushaka kurokoka. Ako kanya kikimara kwiyahura mu mazi, wa munyorogoto wari ukiri mu nda uhita usohokamo ukigira mu mazi. Kenshi iki gihore cyo gihita gipfa mu gihe umunyorogoto uhita utangira kororoka. Biramutse bibayeho ko cya gihore kimira wa munyorogoto, none ako kanya nyuma yo kumira ikindi gisimba kigahita kimira cya gihore, uyu munyorogoto kenshi uba ufite ubushobozi bwo gusohoka mu kanwa k'icyo gisimba kimize igihore. Ibi ni nako bigenda iyo cya gihore kiroshye mu mazi, ako kanya kigahita kiribwa n'ifi. Kenshi uyu munyorogoto ntabwo uringira kugera mu nda y'ifi, uhita usohoka ukigira mu mazi. Ntabwo inyamaswa arizo zonyine zifite ubushobozi bwo gusunikira izindi gukora ibyo zidasanzwe zikora zigamije gufasha kororoka izo zimaze kumira. Hari ubwoko bw'ibihumyo byororoka gusa ari uko byanyuze mu nda y'urutozi. Biri mu muryango w'ibihumyo byitwa Entomophthora muscae. Intozi zirya mwene ibi bihumyo byazigera mu nda bikazisunikira kurekeraho kugendera ku butaka nk'uko bisanzwe, ahubwo zigatangira kugendera hejuru y'ibyatsi. Izi ntozi iyo zigeze hejuru y'ibyatsi cyangwa se ku mababi y'ibiti zihita zipfa ako kanya, kandi zikimara gupfa zihita zuma. Umubiri w'uru rutozi rumaze gupfa niho cya gihumyo gihita gitangira kororokera kikanahabyarira utwana twinshi. Iyo umuyaga uhushye rwa rutozi rwapfuye rukuma ruhita rurekura twa twana tw'ibihumyo tugatwarwa n'umuyaga tugakwira hose, tubare twinshi cyane kurusha utwo rutozi rwamize. Aha niho ubuzima bwiza bw'ibyo bihumyo buba butangiriye, mu gihe ubuzima bw'urutozi buba burangiye. Habaho utundi dusimba tuzi kugenzura imyitwarire n'imibereho y'izindi nyamaswa tutiriwe tuzijyamo. Utu dusimba turimo n'ikinyamujongorerwa. Ikinyamujongorerwa kiri mu muryango w'inyamaswa zitwa Leucochloridium paradoxum. Ni twa dusimba tuba dufite ibikono tugendana ku mugongo ku buryo tubyinjiramo buri gihe iyo bibaye ngombwa. Ikinyamujongorerwa gikunda kwibera ahantu hakonje, cyane cyane hari urubobi. Niyo mpamvu gikunda kuba mu gishanga. Hari bimwe mu binyamujongorerwa bikunda urumuri cyane. Uzabibona mu biti ahantu hafunguye hitegeye neza urumuri. Uzafata ikinyamujongorerwa ukitegereze ukegereye, uzakibonaho uduhembe tubiri. Ni uduhembe tworoshye cyane kandi tubonerana, tumeze nk'udusashe turimo amazi ku buryo ujombyeho nk'ihwa twaturika. Muri turiya duhembe tubiri haba harimo utuntu tumeze nk'uduhu dufite ibara ry'icyatsi. Ni uduhu natwo witegereza ukabona tumeze nk'utunyorogoto cyangwa se utuyoka. Nibyo, turiya ni utuyoka. Utu tuyoka rero inyoni zidukunda kubi. Buriya inyoni zihigisha uruhindu ibinyamujongorerwa aho biri hose, kubera ko zizi neza ko byifitemo utwo tunyorogoto cyangwa se utuyoka tuziryohera kubi. Iyi nyoni iri ikinyamujongorerwa ikaryamo n'utwo tuyoka, iyo tuyigeze mu nda duhita duteramo amagi ako kanya. Inyoni yituma ayo magi yagera hanze ibinyamujongorerwa bikayarya, urugendo rukaba rwongeye gutangira. Zimwe mu nyoni zikunze kuba hafi y'amazi magari nk'ibiyaga n'inyanja zirimo izitwa muwete zitungwa n'udusimba tuba mu mazi no ku nkengero zayo. Izi muwete zo zikunda kuroba udusimba twitwa gamare. Ubundi ubusanzwe gamare ziba mu mazi hasi ku mucanga zitahava. Gamare zimeze nk'utwitwa crevette abantu banarya. Mu busanzwe nk'uko nari mbivuze ziba hasi ku mazi ahagana ku mucanga, ntago zikunda kuzamuka. Gusa hari izindi gamare zo zijya zizamuka zikajya hejuru ku mazi. Izi ngizi rero nizo byorohera inyoni guhiga. Izi zizamuka zikajya hejuru y'amazi aho byorohera inyoni kuzibona, zibikora zibishaka zigamije ko inyoni zizirya nyine. Kubera ikinyamaswa ishobora guhitamo kwiyahura ikishyira mu biganza by'uyica.
abashakashatsi bize kuri aya moko ya gamare bose bemeje ko izingizi zikunda kuba kundi ba yamazi ku mucanga nta kibazo na kimwe ziba zifite mu mibiri yazo mu gihe hari izindi buri gihe iyo zumvise urusaku hejuru y'amazi zihita zizamuka hejuru kugira ngo zirebe niba ari inyoni izirye ibi ni nako bigenda iyo zibonye urumuri ibi bigaragaza ko munda yizi gamare haba hari mutundi dusimba cyangwa se utundi dukoko tuzitegeka kwitwara gutya munda no mu mitwe yizi gamare haba harinjiyemo utuyoka twitwa Microphilus papyrobustus izi nzoka kugira ngo zororoke ziba zigomba kuba ku butaka igihe ziri mu mazi rero kugira ngo zizagere ku butaka bizisaba kwinjira mu mubiri wa gamare zigategeka gamare kwishora mu kanwa k'inyoni inyoni zikarya gamare ubwo Microphilus papyrobustus ikabigeze mu nyamaswa yo ku butaka ubundi ikazashaka uko isohoka mu nda ku mugabane wa Amerika hakunze kuba udusimba twitwa Meloe franciscanus ni udusimba tumeze nk'amajeri dukunda kuba mu butayu utuguru tw'utu dukoko tuba turiho tumeze nk'utuno dutatu ni udusimba dutunzwe na bimwe mu bigize indabo natwo duhova nk'inzuki ariko ntabwo duhova mu ndabo ahubwo duhova ku nzuki zivuye guhova ku ndabo ni nk'uko wajya guhaha abaturanyi bakaza guhahira iwawe bahaha ibyo uvanye ku isoko biratangaje uburyo kano gasimba katajya guhova ku ndabo ahubwo kagakoresha amayeri menshi ashoboka kugira ngo kagere mu muzinga w'inzuki kagiye kuzishakaho ibyo zavuye guhova ku ndabo kandi ndabo kazisiza ahantu hariho hose n'utundi dusimba twose two muri uriya muryango abana batwo bavuka bameze nk'ibishorobwa nka kwa kunda abana b'inzuki baba bameze babita larve iyo abana batwo bakivuka bose barazamuka bakajya ku mababi y'ibiti tubari twinshi tukirunda ku kibabi kimwe ukabona dusa nk'utwakoze ikiguri inzuki z'ingabo zije guhova ku rurabo ruri ku giti kiriho izo larve cyangwa se utwo twana twa kagasimba izo nzuki zikururwa n'abo bana bako gasimba utu twana tw'utu dusimba tuba turi aho ngaho ku kibabi cy'igiti iyo tubonye inzuki z'ingabo zije hafi aho ngaho twohereza imisemburo ihumura nk'iyoherezwa n'inzuki z'ingore ibi bituma izo nzuki z'ingabo zihita ziza ziruka nka zisanga utwo twana twa Meloe franciscanus iyo uru ruyuki rw'urugabo rwegereye cya kirundo cy'utwo dusimba twose uko twakabaye duhita tuza tukarwirundaho iyo turuvuyeho ruhita rutaha mu muzinga ariko rugatahana tumwe muri utwo dusimba rujyana mu muzinga aha niho noneho rero utu dusimba tuba duhinduye ubuzima kubera ko tuba tugiye kuba mu muzinga aho tuzajya turya ubuki ndetse n'ibyahovwe n'inzuki kubera ko aribyo dukunda utu dusimba dukurira hano mu muzinga w'inzuki twatangira guhinduka Meloe franciscanus inkuru zimeze nk'amajeri tukavamo tugasubira hanze aho tubyarira abana bazongera gutangira urugendo nk'uru nguru ntabwo ari inyamaswa zifite ubushobozi bwo kugenzura imibereho y'izindi nyamaswa gusa kubera ko hariho n'ubwoko bw'ibimera bifite ubushobozi bwo kugenzura no kugena imyitwarire y'inyamaswa indabo nyinshi hano ku isi kugira ngo zororoke zifashishe inyamaswa udusimba turimo inzuki n'imiyugira n'utundi dutungwa n'indabo n'ubuki buzibamo iyo tuvuye ku rurabo rumwe tujya ku rundi tugurukana ku mababa yatwo utubuto tujyana ku rundi rurabo rw'ikindi gitsina gitandukanye n'icyo tuvuyeho bityo tukaba turarubanguriye hashira iminsi mike ukabona icyari ururabo cyahindutse urubuto hari n'indabo bita fleur tricheuse izi ntabwo zikora ubuki cyangwa se utubuto turibwa n'udusimba gusa ahubwo izi ndabo zo zisohora umusemburo cyangwa se impumuro isohorwa na tumwe mu dusimba tw'utugore dukurura utugabo bituma udusimba two muri ubwo bwoko tw'utugabo tuza twiruka tukaza kuri izo ndabo nta n'icyo tuje kuhakora tukahakura utunyangingo tw'imyororokere tw'izo ndabo tukazijyana ku zindi ndabo bityo ibangurira rikaba ribayeho izi ndabo ziba zitumye utu dukoko nyamara nta nyungu tubifitemo ibi nibyo bita kugenzura imibereho y'agasimba ukagakoresha ibyo ushaka kandi mu nyungu zawe iyi ni imibereho igaragaza uburyo kubaho kw'ikinyabuzima kimwe ahanini gushingira ku kindi niyo byabaho mu buryo butagambiriwe ariko muri iyi mibereho ikinyabuzima kimwe nticyabaho hatari ikindi rimwe na rimwe kugira ngo kororoka kw'ibinyabuzima kubeho ubuzima bumwe buba bugomba kuvaho cyangwa se gupfa kugira ngo ubundi butangire